Mbahe ikaze mwe mwese mukomeje gukina ibiganiro bya BTV twizeye yuko mukomeje kunogerwa n'uburyo ibiganiro BTV yagiye bategura kuva mu masaha mu gitondo kugeza kuri aya masaha tugezeho nitwa Karera Kayura ngira ngo nkuko mwamaze kubibona kuri screen zanyu ibi yanditseho birigaragaza n'amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu karere ka Rubavu turi mu minsi ijana n'ubwo kwibuka ku nshuro ya 27 Jenoside yakorewe Abatutsi iminsi irindwi yarangiranye n'itariki 14 ariko twagumanye n'ubundi minsi ijana yo kwibuka Abatutsi bakorewe Jenoside iyo minsi ijana yose kugeza tariki 7 tariki enye z'ukwezi kwa karindwi ariyo mpamvu ibiganiro nk'ibi ngibi maze kubimenyera kuri BTV aho tugenda tureba mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu uburyo Jenoside yateguwe uburyo Jenoside yashyizwe mu bikorwa aho bantu bageze cyangwa se abanyarwanda bageze biyubaka aho abanyarwanda bageze ubumwe n'ubwiyunge kuko mwabibonye rero tugiye kwibuka cyangwa se tugiye kurebera hamwe amateka yakorewe Jenoside ariko cyane cyane turibanda mu karere ka Rubavu niyo mpamvu muri studio za BTV ntabwo ndi njyenyine ahubwo ndi kumwe n'abantu baza kudufasha kwibuka cyangwa se kurebera hamwe neza amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi cyane cyane by'umwihariko mu karere ka Rubavu ariyo mpamvu ngiye gutangira nk'ikaze muri studio za BTV reka mpere ku muyobozi w'akarere ka Rubavu akoze nitwa Byarimana JP aho ndi umuyobozi w'akarere ka Rubavu aho nishimiye kuba hano muri studio za BTV nyakubamye tubahe ikaze muri studio za BTV akoze reka nongere nongeye ntanga umwanya ni umunyamateka naho atwibwire ubwo muramenya byinshi muri ubwo tuza kuba tugenda tugana mu kigano cyacu murakoze nitwa professeur Mongere Sebahire Deo ntabwo ndi umunyamateka nubwo dusangiye n'abanyamateka intego z'ubushakashatsi ndi umuanthropologue ariko dufite isano n'abahistorians ninge bayoboye team y'ubushakashatsi tugahaye ikaze nyakubahwa professeur turabashimiye this is BTV hanyuma ntabwo uri wenyine reka twongere duhe ikaze n'undi mwagendanye murakoze cyane nitwa Frank Kiza nkaba ndo mpagarariye cyangwa se mu bushakashatsi mpagarariye ikusanyamakuru cyangwa se field coordinator uko ubushakashatsi twagendaga duhura ko bwakozwe aho bwakorewe ndumva ari twe twari duhagarariye itsinda twakoranye murakoze cyane Frank namwe tubaye ikaze muri studio za BTV nkurikije uko mwabikurikiranye uko bari kugenda batwibwira turi kumwe n'umuyobozi w'akarere ka Rubavu turi kumwe n'abashakashatsi byanze bikunze ikiganiro kiraza kurangira hari byinshi mumenye kuri Jenoside yakorewe Abatutsi by'umwihariko mu karere ka Rubavu twihuse cyane reka mbabwire ko ikiganiro cyacu muri kubikikorana kuri BTV ariko mukagikurikirana munyuze no ku mbuga nkoranyambaga zacu ni BTV Rwanda kuri Facebook ndetse no kuri YouTube ikiganiro mushobora kuba mwajyaho mukagisangaho reka rero dutangire mpikaze nyakubahwa meya w'akarere ka Rubavu Habyarimana Gilbert ase nk'utwibutsa kugira ngo tujye mu kigano neza tuzi none na kare ka Rubavu abantu banamenye naho gaherereye iri buriro ya murakoze na karere ka Rubavu reka manze shimire BTV kuba mwatwakiriye muri studio zanyu mbonereho nanone no gushimira abaturage b'akarere ka Rubavu ndetse no kubihanganisha muri ibihe bikomeye muri minsi ijana yo kwibuka ku nshuro ya 27 Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994
nashimira abadukurikiye bose abanyarwanda bose aho bari yaba ari mu Rwanda no hanze mboneraho no gushimira abashakashatsi badufashije gukusanya no kwandika amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 mu karere ka Rubavu ntangira rero akarere ka Rubavu ni kamwe mu turere turindwi tugize intara y'Iburengerazuba kahantu rubibi n'igihugu cy'abaturanyi cya Congo ku gice kinini ndetse tukaba tugera no ku kiyaga cya Kivu ni akarere gafite imirenge 12 utugari 80 ndetse n'imidugudu 525 aha rero akaba ari akarere mu by'ukuri gatuwe n'abaturage barenga 1,300 navuga ko n'ubucucike buri hejuru ni nk'umujyi akarere kose kubera ko ubucucike buri n'abaturage 1,000 barenga 1,400 kuri kilometero kare aha rero gafite umwihariko ukomeye kandi ni akarere n'ubundi abaturage bose babanye neza nubwo akarere kacu nako kahuye n'ibibazo by'amacakubiri n'ivangura byatumye tugera kuri Jenoside yakorewe Abatutsi 1994 ubu rero tukaba turi mu bihe byo kwibuka ku nshuro ya 27 ubwo nk'akarere abaturage b'akarere bifashishije abashakashatsi twakusanyije amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi 1994 kugira ngo habeho kuyandika kuyabika neza no gukusanya ibimenyetso byose bigaragaza uburyo yateguwe n'uburyo yakozwe kugira ngo mbere na mbere habeho no kwigisha kugira ngo bitazasubira ukundi kugira ngo abana bato bahari bajye nubwo tuyita amateka babone uburyo byakozwe kandi bishingiye ku bimenyetso nyirizina bigaragara ku buhamya ariko ibi ngibi nyine umuntu ashobora kwibaza kubera iki nyuma y'imyaka 27 Jenoside ihagaritswe n'ingabo zaho zari za RPF Inkotanyi ibi ni uko nyine aricyo gihe ngira ngo nibutse ko mu nama y'umushyikirano ya 2015 niho hafashwe nk'umwanzuro wo kugira ngo inzego zose uturere twose habeho gukusanya amakuru nyakuri ku mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi hakanibandwa ndetse n'umwihariko wa buri hantu kuko nk'akarere ka Rubavu kari mu cyahoze ari prefecture ya Gisenyi aha vugwaga kazu ahara abayobozi benshi bacuze umugambi wa Jenoside bakawushyira mu bikorwa ubwo hari imyihariko mu gukora iyi Jenoside yagiye igaragara ndetse tukaba twari no ku mupaka ku buryo byari byoroshye ubundi kuba abantu bakwambuka bakajya mu baturanyi bagahunga ariko uburyo nyine Jenoside yari yarateguwe ibyo byose byagiye bituma abantu bicwa hakabura n'uburyo bwo guhunga nubwo hari ababashije nibura guhunga ariko uwo mwihariko wa karere mu gukora Jenoside muri 1994 ngira ngo niwo cyane cyane nawe tuba tugomba kurebaho kugira ngo tunawubakireho mu kongera kubaka abanyarwanda kuba abaturage kugira ngo twongere twubake ubumwe bwacu twubake imibanire myiza tujye mu iterambere buri wese azi icyerekezo kandi n'abana bato twubakire kukuri nabo bakuzi kugira ngo bibabere amasomo yose bazajya bagenderaho mu kwiyubaka kwabo urakoze cyane nyeka ko ubanze kudukora introduction gato abantu bamenya akarere ka Rubavu kuko hari icyahoze ari Gisenyi ari no mpamvu rero tugiye kwinjira mu kiganiro nyirizina
hano ndahabona igitabo cy'amapaje menshi cyane wenda professeur de waraza no kutubwira n'amapaje nangahe ni ubushakashatsi bwakozwe ku genocide yakorewe abatutsi cyane cyane mu karere ka Rubavu nkeka ko nkuko dukunze kubibona genocide yakorewe abatutsi yarateguwe ntabwo ari yatangiye mu 93 ariko na mbere yaho nagira ngo noneho nguhakanye noneho utwire ku buryo genocide yabarateguye mu karere ka Rubavu ariko wifashije imyaka yo hambere akoze cyane kandangire mvuga muri make intego nyamukuru y'ubushakashatsi ubushakashatsi ku mateka ya genocide yakorewe abatutsi mu karere ka Rubavu kandi hose kuko yabitubwiye bwari bugamije gushyira ahagaragara ibikorwa by'urugomo n'ubwishanyi byakorewe abatutsi kuva muri 1959 wari bikomojeho no kugaragaza mu buryo burambuye kuko volume y'igitabo bigaragaza uko genocide yakorewe abatutsi muri 1994 yateguwe ikanashyirwa mu bikorwa bwerekana kandi ingaruka consequences za genocide yakorewe abatutsi zikigaragara nyuma y'imyaka 2025 nubwo habaye progress iterambere no mu bwumvikane no muri kungu bumwe progress turazizi ariko inzira ni ndende iracyakomeza ntakwirara ibyo rero biri mu rwego byo gukumira genocide prevention kurwanya abahakana n'abapfobya genocide fighting genocide denial yakorewe abatutsi no gutanga umuganda mu guteza imbere ubumwe n'ubwiyunge mu baturage b'akarere ka Rubavu n'ahandi hose muri rusange noneho Frank yakomeza avuga uburyo metodologie yakozwe n'ahakorewe ubushakashatsi Frank mwanya ntwara ya murakoze cyane mbere na mbere turabanza dushimire ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu uburyo dutangira ikusanyamakuru cyangwa se dutangira ubushakashatsi twakoranye n'inzego twakoranye n'ubuyobozi twakoranye n'abatangabuhamya bari mu byiciro bitandukanye by'umwihariko harimo komite yibuka urwego rw'akarere ka Rubavu harimo abanyamabanga nshingwabikorwa b'imirenge yose igize akarere ka Rubavu harimo komite yibuka ku rwego rw'imirenge harimo inzego za Vega harimo inzego z'umutekano ubushakashatsi kwari ukujya hirya no hino mu karere urugero hari ukujya mu mirenge hari ukujya hirya no hino ku masite hirya hose kugira ngo byose tubishobore nuko ubuyobozi bw'akarere bwaradufashije mu buryo bukomeye ko twari kumwe n'itsinda ryagutse kandi twakoresheje igihe cyagenwe kandi tugikoresha neza ubuyobozi bw'akarere bwadufashije kuduhuza cyangwa se no gutinyura abatangabuhamya birumvikana yuko iyo ugiye guhura n'abatangabuhamya benshi ubushakashatsi burakorwa igihe cyose ariko by'umwihariko kwari no kubereka yuko ni ugufatanya kwiyandikira igitabo cy'amateka cy'akarere kabo rero mu by'ukuri aho twagikaga hose abanyarwanda bari bishimiye kwiyandikira amateka rero ni muri urwo rwego nari nanjye nshimira uburyo twafatanyije kugira ngo amakuru tuyabone kandi mu by'ukuri amakuru yavuyemo ni ubuhamya bukomeye bwadufashije uburyo rero bwakoreshejwe nk'uko tubivuga ubushakashatsi ku mateka ya genocide bwari bugamije kugaragaza amateka ya genocide yakorewe abatutsi mu byahoze ari amakomine icyahoze ari perefegitura ya Gisenyi muri yo harimo muri komine Rubavu komine Nyamyumba komine Kanama komine Rwerere na komine Mutura uyu munsi wa none byahindutse imirenge umurenge wa Rubavu Gisenyi Rugerero Nyundo Kanama Nyakiriba Kanzenze Mudende Busasamana Bugeshi Cyanzarwe na Nyamyumba rero aho niyo fast twakoreyemo ubushakashatsi aho hose niho twahuye n'abatangabuhamya bagera kuri 220 dukoresheje questionnaire cyangwa se inyandiko cyangwa se questionnaire ni urupapuro ruba ruriho ibibazo
kwifashisha mu kubaza hari abazi kwandika barasoma bakandika abandi twakoreshaga recording cyangwa se coding ibyo byose twarabikoze tukuhura n'abatanga bahamya barenga 220 kuri tele ariko nyuma yaho nanone twongeye guhura n'irindi tsinda karere ka Rubavu kaduhaye twakoranye icyo bita gusoma igitabo rusange no gukosora ibyo proofreading itsinda byatoranyijwe n'ubuyobozi bw'akarere harimo impuguke harimo abashakashatsi harimo abayobozi b'ibigo harimo bamusenyeri barimo mu byiciro byose by'abaturage b'akarere ka Rubavu mu by'ukuri twarakoranye kandi byaradufashije twabonye ubuhamya twabonye amakuru nyayo rero byaradufashije ibindi byiciro twahuye nabyo byashingirwagaho abatangabuhamya babajijwe abacitse ku icumu ya jenoside abarokoye abahigwaga abayobozi mu nzego bwite za leta nyuma ya jenoside na mbere ya jenoside abashoboye kuboneka ababaye inyangamugayo za gacaca abahoze ari impunzi zo muri 1973 batahutse bazi amateka y'akarere ka Rubavu abagize uruhare muri jenoside bireze ibyaha bakabisabira imbabazi harimo ibyiciro twahuraga nabo abari abayobozi imbere no mu gihe cya jenoside undi wese ufite amakuru ahahuriye n'amateka y'akarere ka Rubavu hifashishijwe inyandiko z'ububiko archive irya no hino mu karere ka Rubavu kandi nanone hifashishijwe inyandiko z'abashakashatsi banditse ku mateka y'akarere ka Rubavu mu ncamake ubwo nibwo buryo bwakoreshejwe kugira ngo amakuru gitabo kiboneke gifite amakuru yuzuye. Urakoze cyane ariyo mpamvu nkeka ko muri iki gitabo turaza kubonamo uburyo abanyarubavu bari babanye cyangwa se abanyagisenyi dukoresha ijambo gisenyi kuko mwakunze kubikoresha ko aho tugiye kujya icyo gihe ari muri gisenyi bari babanyeho bate kugeza ese jenoside yategute kugerwa no gushyirwa mu bikorwa muri aka karere yakora profesiyo nkuko yabyibukije ibyavuye mu bushakashatsi byerekana ko imibanire y'abaturage b'akarere ka Rubavu yari myiza mbere y'umwaduko w'abakoloni ariko iyo dukunze kwibusa abatwumva babyumve neza hari umugani w'akurambere uvuga ngo hari abantu hanuka urundurundu kandi kubiga za sociologie anthropologie n'amateka n'izindi humanities burya conflict n'amakimbirane haba igihe hagize ingaruka nziza kugira ngo abantu bisubireho noneho batere imbere bahinduke ariko ikiranga ibyo bihe ni uko wategeze kugira amacakubiri ashingiye ku moko yashobora kugeza u Rwanda aho yageze mu mwobo twagezemo muri 1994 donc byumvikane neza ibyo sibyo alors mu gihe cy'ubutegetsi bwa perezida Gregoire Kayibanda yayoboye u Rwanda hagati ya 1961 na 1973 abatutsi babayeho mu buzima bwo guhezwa discrimination gutotezwa no kwishwa bwaranzwe n'ivangura n'amacakubiri n'urwango ku batutsi ariko tunibutse yuko haje no kwivangamo urwango kuba bitaga abaturutse mu rukiga nabyo birazwi bihagije ubu abari barahunze kenshi abatutsi ntabari wemerewe kugaruka abasigaye imbere mu gihugu nabo ntibari bemerewe kujya kubasura abagarukaga mu Rwanda bimwe imitungo yabo ndetse ubutegetsi bwariho ntibwabarenganura niho ibyo bita culture of impunity kudahana naho byatangiriye byagize n'ingaruka mbi cyane turabizi ubushakashatsi bwerekana ko kuva muri Gashyantare 1973 abatutsi birukanywe mu mashuri no mu mirimo bikurikirwa no gutwikirwa no kwishwa hirya no hino mu karere ka Rubavu ariko nibi tuvuga kuri Rubavu ndumva meya yanshyigikira n'ahandi hose mu Rwanda niko byagenze tujye mu gihe cya Habyarimana Juvenal mu gihe cy'ubutegetsi bwa perezida Habyarimana Juvenal wayoboye Repubulika ya kabiri kuva muri 1973 kugeza nyine yitabye Imana tujye kuriya yego abatutsi bakomeje guhezwa mu mashuri mu mirimo no mu nzego za leta yabaye nka politique plus systematique rwose bayikomeraho nibyo bise
politique de quota yiringaniza ariko byariringaniza ritari ryo ritari ryo yarimo iturufu ryo kwinjiza yo kugandamiza abantu cyane abatutsi ariko noneho nabo bitaga abanyenduka ariko cyane abatutsi ku buryo nk'abatutsi hari imirimo batashobora kwinjiramo imirimo ya politiki y'igisirikari y'inzego z'umutekano birazwi nabyo n'abatutsi bake bashoboye kwinjira muri icyo gisirikare ntabwo ngiye muri za anecdote hari umwe nigishije yari umututsi ariko yambwiye uburyo yagize ingorane yo kugira ngo yinjire mu gisirikare cya Habyarimana uko byari bimeze tujye ku itegurwa rya jenoside yakorewe abatutsi mu karere ka Rubavu jenoside yakorewe abatutsi yateguwe na leta ya perezida Habyarimana Juvenal inzego zitandukanye yakorewe abatutsi yateguwe na leta ya perezida Habyarimana Juvenal inzego zitandukanye yaba iza gisivili n'iza gisirikare jenoside ntabwo ari impanuka muri ibihe biravugwa ariko abantu bakayifata nk'aho nta gaciro hari icyo bivuze jenoside ni process ni ikintu gifite aho gitangirira kigakura kigatutumba kikagira aho kirangirira donc iyo approach yafasha abakiri bato natwe turakiga tugurega buri turakiga natwe ariko cyane nk'abakiri bato kumva yuko jenoside itabaye impanuka ni urugendo rwateguwe habaye gupangwa kwa jenoside hakoreshejwe uburyo biraze kugaragara muri report hakoreshejwe uburyo butandukanye burimo gushishikariza kwanga no kwica abatutsi binyuze muri za meeting ni inama za politiki inama za komunote ibitangazamakuru guha abasivili imyitozo ya gisirikare no kubaha intwaro gushyiraho udutsiko mu gifaransa bitare milice dutandukanye twifashishijwe mu itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa bya jenoside byaragaragaye kuko aza kubivuga neza cyane muri Rubavu araza kubitubwira buriya franka noneho no gukora amalisite y'abagomba kwicwa tuvuge muri make uburyo byakozwe byo gushishikariza abahutu kwanga no kwica abatutsi gushishikariza kwanga no kwica abatutsi byakozwe muri za meeting zakoreshejwe n'aba conseiller donc et grassroots level ababurgumestre turazamutse abakuru b'amashyaka ya politiki cyane cyane aya MRND mouvement révolutionnaire de national pour le développement et la démocratie wongeyeho na D kubera development iba MRND D bakabishyira muri parenthèse na CDR rutwitsi izwi ndetse n'ibitangazamakuru nka Kangura na RTLM byakunze kumvikana mu karere ka Rubavu ibinyamakuru byandikwa bya leta nkimva n'ibyigenga nka Kangura yashinzwe n'uwitwa Hassan Ngezi uzwi cyane ubu kubera urubanza yakiriwe muri TPE byagize uruhare runini mu kwigisha no gukwirakwiza urwango hagati y'abahutu n'abatutsi urugero ni amategeko 10 y'abahutu yasohotse muri Kangura nimero ya 6 yo mu Kuboza 90 10 commandments from the 10 infamous 10 commandments icyo twavuga kuri aya mategeko hari turabigarukaho nuko urumva ko twavuze ngo jenoside ni process aya mategeko yatangiranye uwitwa Gitera Joseph wari umuyobozi wa prosoma mu myaka juste Rwanda rugiye kugera kuri independence kandi ya prosoma yari ifite intego zimwe nubwo yatumvikanye completement n'iya Kayibanda kwari gushyira imbere inyungu z'abahutu bavuga ati twaragandamijwe n'igihe cyacu cyo wewe ariko noneho nyine bakora n'ibindi nyine byatugije aho twageze tujye ku ruhare rw'itangazamakuru muri jenoside mu karere ka Rubavu sinzi batubonera igihe ariko turahangana n'igihe mbere no mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 itangazamakuru byagize uruhare mu gushishikariza abahutu kwanga no kwica abatutsi
aho ubutegetsi bubi bwari gifashishaga mu kubiba urwango mu banyarwanda ubiza kwisonga harimo ikinyamakuru Kangura twayibuze Radio RTLM Radio Rwanda ya leta nabyo iratangaje radio ya leta gashakwicisha abaturage bayo ndetse n'ibindi muri inyandiko igaruka ku mateka ya Jenoside mu karere ka Rubavu turibanda gusa kuri Kangura yashingiwe mu mujyi wa Gisenyi cyangwa turanagarukiraho tuvuga yuko yashingiwe mu mujyi wa Gisenyi n'uwitwa Hassan Ngeze nawe akomoka ku Gisenyi yari umunyagisenyi bifite icyo bivuze Ngeze Hassan yakatiwe igifungo cy'imyaka 35 na TPR ibyo birazwi numva igihe kiri ya gito reka dukomeze tujye ku habaye inama zashishikarije kwanga no kwica abatutsi zabari mu karere ka Rubavu aho wenda nkurogoye gato yes yaba ari mu bihe bihe angiye kwivuga inama yabereye mu kigo cya mu nama za mbere zikomeye yabereye mu kigo cya gisirikare cya Butotori niko bavuga Butotori kuwa 21 ugushyingo 1992 nacyo bifite meaning yego Butotori cyari ikigo gikorerwamo imyitozo ya gisirikare ijyanye no kurwanira mu mazi ba marine bita ba marine yego kugeza mu kwakira 1990 cyari gikuriwe n'ababirigi nyuma yaho gihabwa abafaransa kubera cooperation yarahindutse abari bo bakiyobora abafaransa nibo batozaga abasirikare ba FAR uburyo bwo kurwanira mu mazi nabyo ntabwo twari tubizi benshi muri twe uruhare rw'abafaransa muri marine muri formation ya marine nk'uko bigaragara mu bushakashatsi bwakoze na komisiyo yo kurwanya jenoside CNRG ku tariki ya 21 ugushyingo 1992 Colonel Theoneste Bagosora yakoresheje inama mu kigo cy'imyitozo ya gisirikare kizwi kizina cya Butotori cyari giherereye muri komini Nyamyumba prefecture ya Gisenyi hari izindi nama zikomeye zaranzwemo na presidence ya witwa Colonel Anatole Nsengiyumva Colonel Bahofite Juvenal Colonel Boregeya Major Ntabakuze uzwi mu mateka ya Jenoside mu basivile irindi zina rizwi cyane harimo Proteze Nyiranyirazo musaza w'umugore wa Perezida Habyarimana wanabaye Perefe wa Ruhengeri kuva muri 1974 kugeza muri 1989 hari irindi zina rizwi cyane rigaruka witwa Kajerije Juvenal wari burugumesura komini Mukingo Prefecture ya Ruhengeri Leo Mugesera Ferdinand Nahimana abarimo ba kaminuza les savants witwa Joseph Fabiambere n'abandi harimo Nzirorera Joseph Robert Kajuga n'abarazwi n'abandi n'abandi komeze yego meeting zo zabaye z'ishyaka rya MRND yabaye muri guhera 1993 nubwo twakomeza hari ahantu ushaka ko twinjira twabyumvise wenda dushobora no kuza kubigarukamo nitugera mu mwihariko wa Jenoside yakorewe abatutsi mu karere ka Rubavu cyangwa se muri Gisenyi kugira ngo banabyumve neza ndashaka tujye ku itariki 6 z'ukwezi kwa 4 igihumbi kimwe 1994 we araza kubigeraho reka njye ngaruke ku kwitegura y'imitwe y'abantu kugira ngo bakore jenoside habayeho gushyira imitwe yitwara gisirikare le milice icyo ni igikorwa gikomeye cyane gushyiraho imitwe yitwara gisirikare nk'interahamwe n'impuzamugambi za CD byabaye guhera muri 1992 ya data iragaruka muri prefecture ya Gisenyi by'umwihariko mu karere ka Rubavu umutwe w'interahamwe wagiyeho nyuma y'icyemezo cy'inama ya komite ya MRND ku rwego rw'igihugu yabaye muri Kamena 1993 hanashyirwaho perezida w'interahamwe ku rwego rwa prefecture ya Gisenyi ariwe witwa Munyagishari Bernard baramugarukaho mbere yaho umutwe w'interahamwe wari usanzwe uriho ukorana n'abasirikare ba FAR
muri Kamena nibwo mutwe wahawe ubuyobozi ku rwego rwa prefecture no mu mujyi wa Gisenyi. Umujyi wa Gisenyi wari ukuri interamwe ari witwa Gitoki, ni Gitoki cyangwa Gitoki Hasana afatanyije na Omar Serushago, cyangwa Omar Serushago. Noneho habaye aussi gutanga intwaro mu baturage. Ngira icyo mbivugaho cyangwa dukomeze. Noneho habaye no gutegura amaliste. Voilà. Ndumva Frank noneho yakomereza ku kuri icyo kibazo waruzanye. Frank reka atwinjize duhere ku itariki, afashe duhere ku itariki esheshatu, bitewe n'uko itariki esheshatu bamwe mu bapfobya bashaka kwigeranya nk'aho ihanuka ry'indege ya Habyarimana ariyo rishobora kuba ryarateye jenoside yakorewe Abatutsi. Ariko nk'uko tumaze kubibona ndetse nk'uko twayibonye, jenoside yarateguwe no mu myaka ya mbere. Ariko ndagira ngo uduhe situation y'abashakashatsi mwakoze ku itariki eshatu uko byari byifashe mu karere ka Rubavu. Murakoze cyane. Ubwo rero tunanakomerezaho n'ubundi kugeza ubwo jenoside yasozwaga. Murakoze cyane nk'uko Profeseri amaze kubivuga. Ku itariki esheshatu nk'uko n'ahandi hose mu gihugu byari bimeze, habaye igikorwa hari ngira ngo byatangiriye mu kigo hano i Kanombe. Abasirikare bakimara nibo batangaje ko bakimara indege ikimara kuguhanuka na Kicukiro hano byarabaye i Kanombe, batangiye icyo batanze amabwiriza yuko batanga amabwiriza ku nzego za leta z'ibanze n'abasirikare babaga bakorera mu turere hirya no makomine hirya no hino yuko hagomba kujyaho za bariyeri. Rero by'umwihariko mu cyahoze ari prefegitura ya Gisenyi, ngira ngo zirimo abagabo Charire afatanyije na Lieutenant Colonel Sengiyumva Anatole ba Bernard bose bari ku rutonde, batanze amabwiriza kuri ba burugumestiri, batanga amabwiriza kuri ba conseiller, batanga amabwiriza ku baserire yuko na muturage wo mu mujyi wa Gisenyi mu cyahoze ari prefecture ugomba gusohoka. Hajyeho za bariyeri. Noneho kuri za bariyeri zitagiye abasirikare, hagiye habari baratojwe binterahamwe bakajya bagenzura indangamuntu, bagenzura n'abandi batari bashyigikiye imigambi ya jenoside, abari ibyitso n'abandi batavugaga rumwe nabo. Guhera uwo munsi batangiye kwicwa. Ubwo rero iryo ni ishusho ikomeye cyane yo ku munsi yo ku itariki esheshatu, ibyaraye bipangwa n'ibyashyizwe mu bikorwa bukeye nuko nguko jenoside yatangiye no mu mujyi wa Gisenyi. Kirango no kuri icyo kibazo cy'umuntu yanakongeraho, murabizi igeragezwa rya jenoside ryari ryaratangiye yego yaba ari ku yicwa ry'abagogwe ku gice muri Gisenyi, naho n'ubu dufiteho igice cyari kirimo nubwo mu bibi yari yaratangiye mbere hicwa abagogwe ndetse no hirya no hino abantu bagiye bicwa muri za Kibirira. Ngira ngo ibyo ngibyo ni nta nubwo ni na mbere y'uko itariki ya gatandatu wari ubajije igera, bivuze ko rero yaba ari ukuyitegura yaba ari ukuyitangira, ubundi umuntu ashobora no kuvuga ko yatangiye na mbere uhereye muri mu kubagogwe, uhereye muri Kibirira, ubwo ndavuga mu cyahoze ari prefecture ya Gisenyi. Nta wakagombye rero kwitwaza indege kuko ahubwo ibikorwa biganisha kuri jenoside byo byari byaratangiye imbere yabo. Nk'uko mubivuze buri bice bigiye bitandukanye by'igihugu bigiye bigira amatariki yayo y'ingenzi. Ndagira ngo noneho tujye tugana ku matariki y'ingenzi mu karere ka Rubavu cyangwa se twongeye tunavuga Gisenyi, igihe Abatutsi biciwe ku bwinshi cyangwa se igihe none igikorwa nyirizina cyanatangiriye. Yaba ari Profeseri yaba ari Deo, mwese nta kibazo. Murakoze cyane. Tugiye kugaruka cyane cyane kuri site ziciweho Abatutsi benshi mu karere ka Rubavu. Hari nk'uko ngira ngo Abatutsi biciwe kuri Komine Ruje, ngira ngo ni ahantu buri wese iyo yumvise akarere ka Rubavu, Komine Ruje
hita iza mbere kuko hakorewe ubwicanyi ngira ngo murane sobanura wenda ku batabanyarwabo okay kuko igisobanuro gikomeye cyane okay komine ruje iherereye mu dugudu wa Riba akagari ka Rubavu murenge wa Gisenyi mu karere ka Rubavu ahitwa kuri komine ruje hari hasanzwe hari irimbi rusange kuva kera ryashingurwagamo abantu bitabye imana nyuma yaho wari umukuru w'inera hamwe imyagishari afatanyije na colonel Anatole bagiye muri gereza ya Gisenyi bazana aba imfungwa baza bacukura icyobo kinini iruhande rw'iryo rimbi yari sanzwe rihari bamaze kuricukura rero aho ngaho igihe jenoside yashyirwaga mu bikorwa abagumestiri abakonseye bari bahagarariye interahamwe bazengurukanye imodoka bagenda bahiga abatutsi hirya no hino babazana babicira aho ngo kuri icyo cyobo cyaje kwiterwa kuri komine ruje ngira ngo tugarutse ku nkomoko ya komine ruje naho ahitwa kuri komine ruje na ahantu hari hasanzwe hari irimbi rusange umuco nyarwanda rero hari insigamigani ivuga ngo nakabura imvano izina komine ruje niryo niho ryaturutse ku musaza witwaga Ngayawira Thomas mu gihe abicanyi bamusangaga iwe bakamubeshya ati burugumestiri aragushaka uwo musaza arababwira ati ubwo burugumestiri anshaka n'ubundi dusanzwe tuziranye reka ngende ntacyo ari buntware abicanyi baramujyana aho kumujyana kuri komine isanzwe izwi nk'ibiro bya komine bamujyanye aho ngaho bari bamaze igihe bicira abatutsi ku irimbi ryari risanzwe rihari bari baracwiye icyobo ahageze ahasanga imivu y'amaraso bari mu kwica abantu arababwira ati se ko mwambiye ko mugiye kunjyana kuri komine ahubwo ko mbona ahangaha ariko ari komine ruje bitewe n'amaraso n'imivu yatembaga kuva icyo gihe rero akimara kuvuga iryo jambo bahise bahamwicira kuva uwo munsi izina komine ruje nuko nguko ryageza gute ryakomotse ariko hakomeje kwicirwa abatutsi buriko bukeye nuko bwije igihe cya jenoside hari izindi site nazo zamamaye cyangwa se zigaragara cyane muri izo site harimo hari abatutsi biciwe kuri gereza ya Gisenyi muri izo site zicwe abacitse ahanga hari abacitse ku icumu muri gereza abatutsi biciwe kuri gereza ya Gisenyi hari abari ku isonga babigizemo uruhare harimo abasirikare bakomokaga harimo abasirikare bari ba maneko bafatanyije n'abapolisi bagiye kuri gereza ya Gisenyi na mu gihe cya jenoside hari n'izindi mfungwa cyangwa abagororwa bari hari abo bimuye muri gereza ya Kigali hari abari bari barafungiye muri gereza ya Kibungo bose barabimuye babazana muri gereza ya Gisenyi ariko bigeze muri jenoside uwo mupango cyangwa se umukwabu cyane cyane wakozwe n'abasirikare bari ba maneko harimo n'abapolisi bafatanyije n'interahamwe barangije rero abo ubwicanyi bwabereye kuri gereza ya Gisenyi naho bwagenze ahangaha rero tukongera tukareba hari abatutsi biciwe kuri ADPR ya Gisenyi ahangaha n'abari ku isonga mu bwo bwicanyi kuri ADPR ya Gisenyi harimo umunyagishari Bernard wari umuyobozi w'interahamwe mu mujyi wa Gisenyi ngira ngo nk'uko abatutsi bose baturukaga hirya no hino bashaka aho bahungira cyane nk'urusengero bwari ubwihisho bumva ko nibahajya baraharindirwa bari bizeye ko nta kintu baba ariko kubera ko bari bamaze kubapangira niho nabo barahabiciye ahandi ku zindi site igaragara ko nayo ikomeye muri cyahoze ari Perefegitura ya Gisenyi hari abatutsi biciwe kuri koleje Nyiramihigo no kwa Banzi Werarisi ahangaha Nyiramihigo hari imiryango y'abarimu yari icumbitseyo ahangaha uwo bita Nyirabudumari yagiye gusura muri icyo kigo ababonamo amaze kubabonamo asubira inyuma ajya gutabaza azana interahamwe iyo miryango yose
barahabicira nabandi bari bahahungiye nuko nguko site zo muri cyahoze ari commune prefecture ya Gisenyi byagenze ahandi abatutsi biciwe kuri diocese hari diocese no ya Nyundo hakabaho na diocese seminari no ya Nyundo hakabaho na diocese ya Nyundo ahanga umwihariko abatutsi biciwe muri seminari no ya Nyundo hari munzi hari n'abapadiri hicuwe munzi zari zihari hicirwa n'umupadiri ubitaga twagira Yesu Gratias bishwe n'interahamwe n'abaturage bishe abarenga 50 muri kwicyo gihe muri seminari no ya Nyundo kuri diocese nkuru ya Nyundo naho byari biregeranye umwihariko waho abatutsi biciwe kuri diocese ya Nyundo haje bitero biturutse hirya no hino bivuye gusahura mu mashuri hari ibigo by'amashuri groupe scolaire Notre Dame de l'Afrique Ecole de Nyundo no mu mavuriro izo ntore hamwe zimaze gusahura muri mashuri zaraje zifatanya n'ibitero bindi byari bihari bitangira gukora ubwicanyi muri diocese ubuhamya cyane cyane kuri diocese nkuru ya Nyundo ni ubuhamya bukomeye cyane kuko hari abari bahari bahahungiye kuva kera hari padiri Karibushi wagerageje musenyeri Karibushi wagerageje gutabaza kubicwaga ariko ho kugira ngo batabare abasirikare baje ntacyo bakoze barushwa imbaraga ibitero byari biturutse hirya no hino biraza abatutsi bari bahari bari benshi cyane babanza kwirwanaho ariko bibi by'ubusa kuko harimo abasirikare barishyiramo za grenade ubwo interahamwe zari hanze cyangwa se zari aho hafi zibona uburyo zinjiramo zirabica nuko nguko ubwicanyi bwakorewe kuri diocese ya Nyundo yari site ikomeye yindi hari site yindi igaragara mu karere ka Rubavu abatutsi biciwe ku musozi wa Muhungwe umurenge wa Kanama umwihariko w'abatutsi biciwe ku musozi wa Muhungwe wa musozi wa Kanama Muhungwe abari ku isonga harimo Ndumbugu waturukaga muri Mutura harimo Ruhura commune Karago abo bose nzabonima Foste nibo bagize uruhare kwica abari uwo musozi wa Muhungwe wari umusozi uhuriweho n'amakomine atatu wari umusozi munini mbere mu mateka wari umusozi waturazwagamo ibya gisirikare kuko hari ishyamba rinini ni nawo musozi muremure mu gihugu cyacu iyo burakoze nyakubahwa meya rero aho ngaho kugira ngo abatutsi bari bahahungiye bashobore kwicwa habayemo ibitero byari by'abasirikare biyobowe na Aimable ndi mu bandi n'abapolisi birumvikana kugira ngo ubwo bwihishe ni umusozi munini ariko kugira ngo ubwicanyi bushoboke nuko habayemo imbaraga za gisirikare bafatanyije n'interahamwe n'abajandarume n'abasirikare abo bose nabiciwe aho ngaho yego hari wenda hari ikintu ushobora kwibaza wenda nanaho umwanya meya hari abantu batekereza igeze kuko avuga hakomoza ati mu karere ka Gisenyi hari ikintu bita akazu hari abantu batekereza yuko Igisenyi na za Musanze hatabaga abatutsi benshi icyo kintu murakivuga iki byari bimeze bitinya kubamenya ya murakoze ngira ngo muri mu cyahoze ari Gisenyi kimwe n'ahandi mu gihugu hari abatutsi rwose benshi ahubwo hari abatutsi yaba ari ubuvuzi ku misozi hirya no hino nayo mpamvu nyine habaye jenoside kandi ikamara abantu bakomeye nubwo ngo nta hantu nubwo hari mu majyaruguru ariko nyina navuga ko hari yari hari na hafi y'umupaka ngira ngo n'ubushakashatsi dushobora kuzabukomeza hari hafi y'umupaka kandi ibikorwa by'ubugome ntabwo byari bitangiye muri 1994 ahubwo byari byaratangiye na kera ntekereza ko iyo umuntu asomye neza amateka arabibona nta hantu n'ubundi kuko bose bari abanyarwanda kandi nta hantu nk'uko ni nayo mpamvu bitangaza nta gace kari ak'abatutsi nta gace kari ak'abahutu nta gace kari ak'abatwa ahubwo hose nk'abanyarwanda bari bahatuye
nta muntu rero ushobora kuvuga ngo hariya nta batutsi bari umwe na genocide yabaye oya urugero ni naguhaye aho navuze nko mu bigogwe na hantu habaye ubwicanyi bukomeye habaye genocide ku buryo butangaje navuze muri kibirira bwari butangaje ariko n'ahandi hose ku misozi hirya no hino twese twari duturanye yego reka twite none tujya kumwihariko sinzi niba arakinwa yashaka kunganira ne gihe cyabaye gike gito bo hari zindi site kugira icyo avugaho paruwasi ya Busasamana muri espace itandukanye Congo na n'u Rwanda mu kibaya habaye ibikorwa bicyane muri kaminuza y'abadive ya Mudende birazwi mu murenge mu rusengero rwa DPR Kabumba hawe ubwicanyi muri nkamira hawe ubwicanyi hari abatutsi naho koko mera bivuze barabamaze n'umurenge wa Nyamyumba hitwa ku Mashyuza c'est au chaud muri voilà alors mu kigo cyagisirika cya Butotore bien sûr abatutsi bari mu maboko y'abasirikare sibyo meya no tujye kumwihariko turangiza ubwo mera twunganira nawe kanya tugiye kumwihariko twabwiye ko akarere ka Rubavu ni kamwe mu turere tugize yahoze ari perefegitura ya Gisenyi twateguriwemo genocide yakorewe abatutsi igerageza ryayo yavuze ziriya bigogwe umuntu yabita yari experimentation ya genocide kureba uburyo byakorwa vuba yashoboka donc zari ka genocide experimental jamukoresheje ariko ni ku giti cyanjye nk'ubushakashatsi haba impaka zikomeye ariko igerageza yabivuze donc genocide yakorewe abatutsi mu karere ka Rubavu ikaba yarakoranywe ubukana bukomeye kubera iki kubera ari agace kari karacengewemo n'urwango ndetse n'ingengabitekerezo ya genocide mu rwego rwo hejuru kakaba kandi agace kari gasanzwe mu bigo bya gisirikare ikigo cya Bigogwe ikigo cya Butotori gendarmerie ya Gisenyi n'izindi pozisiyo za gisirikare ibyo nabyo twabisanze muri Kicukiro hari ibigo bikomeye hari ibigo inganda ariko igisirikare urumva habaye imbaraga n'ubushobozi budasanzwe n'ubukana n'ubugome budasanzwe nk'uko meya yabivuze binagaragaza yuko abatutsi bari benshi ya mibare yagiye itangwa na za regime repubulika mbere n'iya kabiri harimo kubeshya ni imibare itarahindukaga na gato ariko ntabwo byari byo donc akarere ka Rubavu kicumi abatutsi benshi bamwe bavuka muri ako karere n'abahiciwe bashaka guhungira mu gihugu cya Congo batashoboye guhunga kuko byavuzwe byabaye muri komine Rouge byavuzwe nyuma y'uko izahoze ari ingabo za RPA zihagaritse genocide muri aka karere ku itariki ya 17 Nyakanga nsoma ibitabo byanditswe kuri iki kibazo ese ni kuri 17 cyangwa ni kuri 18 ni 17 abagize uruhare muri genocide bari bahungiye mu gihugu cya Zaire inzirakarengane bongeye kwisuganya bigeze mu myaka 1997 batera u Rwanda birazwi bica abantu muri mu ruganda rwa Bralirwa babivuze saho ndizo muri mu nkengero z'uruganda n'abakozi bahakoraga mu nkengero zayo ku bufatanye bw'abaturage n'ingabo za RPA bakubise inshuro abacengezi baraneshwa ubu akarere ka Rubavu karatekanye nibyo aza kurangirizaho abaturage babo baraho barubaka ubumwe bwabo bari muri processus ya reconciliation ubwo numva mbere icyo aza kubivugaho icyo ikindi twavuga ni uko umujyi wa Gisenyi wabaye inzira y'abicanyi bahungiye muri Zaire cyane kuba barahungiye muri Zaire turacyari mu ngaruka zabyo zabyo na n'ubu turacyangana nabyo ku bantu biga genocide niho ntangiriza nkamwe ari mu mushakashatsi
hari dimension transnationale ya genocide tugomba kwirengagiza hari aho bakubwira bati twamenye uko bishye ndadaye nuko natwe tureka twice urumva hari rational n'u Burundi ibya Kongo arazari kwigarukaho reka ngarukiraho akomeze harakabazo gato gato cyane ndi kugendera kuko rubikomejeho ubwo naganaga n'abantu bo muri Nyaruguru bavuze uburyo hari abarundi bishoye mu bwicanyi cyane ese abakongomani baba barabikoze ku ruhande rwa rubavu cyangwa gisenyi byagenze bite reka mayari agira icyo atubwiraho nabyo bikeneye ubushakashatsi bwihariye ya azi no gukomoza ku kiyaga cya Kivu ya nibyo rwose mu kiyaga cya Kivu reka bari cyo ndambiraho naho n'ubundi habwimwe abatutsi benshi bagiye babarohwamo ndetse na hariya ku mashyuza yavugaga icyo abatutsi batari bake muri genocide ariko icyo nashaka kugarukaho mu by'ukuri ntabwo abakongomani twavuga ko bigeze bishora mu bikorwa byo gukora genocide ngo bafatanye n'intera hamwe na kuko abarundi barigeze nk'uko abarundi babikoze ahubwo ababashije guhunga kwambuka umupaka bakiriwe n'abakongomani tunashima n'ubundi mibanire n'ubundi dufite iki gihe kuko n'ubundi ni n'abaturage babanye tubanye neza kandi bikomeje kubaka ubwo bumwe n'ubuhahirane bw'abaturage b'ibihugu byombi now umuntu yumvise amateka uko bayavuze ndetse hakazaho n'intambara y'abakenyezi icyo cya mbere tugomba kuvuga nuko nyuma yo guhagarika genocide yakorewe abatutsi 1994 niza aho zari ingabo za RPF Inkotanyi hakozwe ibikorwa byinshi Leta y'ubumwe itanga umurongo itanga icyerekezo ryahame ry'ibanze abanyarwanda tugenderaho ry'ubumwe ntabwo yaritse kugera mu karere ka Rubavu twaryubakiyeho muribuka ko haje n'ubutabera bwunga nkiko gacaca ziraba abantu bacibwa imanza ndetse abagize uruhare barafatwa barafungwa bamwe bemera ibyaha bagirirwa imbabazi ubungubu rero ni nabo badufasha bamwe kutubwira aya mateka nk'uko babivuze bari bamwe mu batanze ubuhamya y'uburyo bakoze genocide nyuma rero ya gahunda n'icyerekezo cyiza cy'igihugu habayeho gukora ibikorwa bikomeye Leta y'ubumwe yubaka inzego zikomeye zigarura umutekano n'umudendezo w'abanyarwanda ni Rubavu rwose urahagera yavuze ukuntu abacengezi bakubiswe inshuro bagatatana nyuma yaho rero habayeho kwiyubaka bwa bumwe turabwubaka ubu abaturage bose bari mu iterambere rikomeye bari mu cyerekezo cyiza cy'igihugu ubu tuba turimo twubakana twese dushingiye ku muco w'amahoro dushingiye ku kubumbatira ibyiza tumaze kugeraho no kureba imbere heza tubona abana batozwa indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda ubu biri kubakirwaho icyizere cyaragarutse ariko iki cyizere n'intambwe imaze guterwa ntabwo dushobora kwitera twibagiwe tutibuka tugomba kwibuka aya mateka ya genocide yakorewe abatutsi tukibuka tukanayubakira tukanayiga kuko nibyo byonyine bishobora gufasha abakiri bato n'abazavuka kubakira ku kuri no guhangana n'uwo ari we wese wazashaka kubagaruramo aya mateka no kuyandika gutya kuyasigasira ni n'uburyo bwo guhangana n'abapfobya bakanakana genocide ntabwo bari kure yabivuzeho abasize bakoze genocide abenshi baracyari
n'ubundi bamwe baracyari hariya hakurya mu gihugu cya Congo abo rero n'ubundi kandi igihugu cya Congo buriya turi hamwe cyane abaturage barahahirana ubwo rero aya mateka ni kimwe kidufasha ni uburyo bumwe budufasha mu gukomeza guhangana n'abahakana bakanapfobya Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse n'uburyo bukomeye nanone bwo kubaka ejo hazaza nk'uko nari maze kubivuga ibi rero nanone biduha urundi rwego rwo gutekereza nyuma y'ubu bushakashatsi igitabo kirahari ubu noneho tugomba kuyageza ku baturage mu buryo butandukanye ku byiciro bitandukanye no mu mashuri no mu rubyiruko bose nibura bakumva neza mu karere kabo Jenoside yakozwe atari ukubyumva gutyo gusa ngo babyumve bihitire ndetse n'ibi bitabo bikajya mu bubiko mu mateka ariko buriya ni n'uburyo bukomeye bwo gukangurira abandi bashakashatsi ubu iki ni icyiciro navuga cya mbere natwe nk'ubuyobozi bugomba gukomeza kwandika no gukusanya amateka n'ibimenyetso bitandukanye ndetse yaba ari ukwifashisha ikoranabuhanga yaba ari urumva n'abatanga ubuhamya ababaye muri ibikorwa by'ubugome abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bamwe baragenda basaza ni ngombwa yuko rero dushyiraho uburyo bwihariye bwo kugenda yaba ari ubwo buhamya tukabufata yaba ari ibyo bimenyetso bikabikwa mu buryo burambye kugira ngo n'ubundi bizakomeze byifashishwe mu gukomeza kubaka bwa bumwe bwacu tugomba gukomeza gusigasira ukiri aho ngaho hari abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi inshuro nyinshi bashengurwa no kumva ababigizemo uruhare cyane cyane n'abari bari ku isonga magingo aya ngaya bakitegembya hanze y'ibihugu bigiye bitandukanye mu karere ka Rubavu byifashe gute ababigizemo uruhare ese haraba umugifite mu cyifuzo yuko batabwa muri yombi bakaryozwa uruhare rwabo nibyo barahari icyiza ni uko hari n'abafashwe bacirwa imanza banaremera bahamwa n'ibyaha nk'abo ba Munyagishari bangeze abona rabisomye bundabo tugomba guharanira yuko bashyikirizwa ubutabera kugira ngo babazwe ibikorwa bakoze ibikorwa bibi bakoze kuko ni cya kidasaza icyo kiza ikindi gikomeye aho bari hose ubutabera byanze bikunze buzabashaka ariko nabo ntibagomba guteka nabagomba guhora nyine ya maraso bamenye ntabwo ashobora kubavaho aho bari hose aho uburyo babayeho ntabwo ibyo ngibyo byabavaho muraza kunyemera rero nk'uko mubibona mu masaha yanyu igihe gisa nk'icyadufashe mwese ndabaha buri byibuze amasegonda 33 muyabyaze umusaruro turi gusoza tugana ku musozo yaba ari muvuga kuri iki gitabo cyangwa se yaba ari n'icyo mushima cyangwa se n'icyo musaba muri rusange ya murakoze n'ukongera n'ubundi kubashimira nka BTN TV by'umwihariko tugashimira abo bashakashatsi ubu bushakashatsi bakoze bugeze ku ndunduro ubungubu buri ku rwego rwo kugira ngo harebwe buri kamwe kose noneho bujye kuri ya faze abahanga bajya kuri cya cyiciro cyo ku editing. Yes, ni editing kugira ngo noneho busohoke bube bwakoreshwa hirya no hino ariko ubu kubugeza ku Banyarwanda bwo twatangiye ikindi gikomeye navuga ni uko buriya nari maze kubivugaho no gushyiraho uburyo noneho bwihariye bwo gutangaza ubushakashatsi iki nicyo tugiye kwinjira mu vuba ariko noneho
nkuko nabivuze mu bushakashatsi bwabo hari aho bagiye bagera hari naho batagize aho bahata batagize rero naho tugomba kwakomereza n'abandi bose abandi banyarwanda bakeneye kuba bakwandika bakadufasha bakandika urubyiruko by'umwihariko rugakora nabo ubushakashatsi ikindi gikomeye rero ni no gukomeza guharanira yuko twese bitazongera ukundi jenoside itazongera ukundi turi mu bihe mu minsi ijana yo kwibuka ku nshuro ya 2022 jenoside yakorewe abatutsi ni umwanya n'uwundi wo gukomeza kwibuka ibikorwa bibi ariko tukibuka twiyubaka birumvikana ngiraho ngo mbonereho igikorwa cyo kwibuka kuri Komine Rouge giteganyijwe ku tariki ya 13 zo ku kwezi kwa gatanu ni kuwa kane n'ubundi kugira ngo dukomeze duhe icyubahiro abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi tukaba tubashimiye murakoze ntacyo nongeraho rwose uretse gushima ubuyobozi bwa Gisenyi uburyo bwatubaye hafi baradufashije mu buryo bushoboka bwose dushimye uburyo mwayeho ibiganiro hari icyifuzo nagejeje kuri meya mu buryo informeri tuganira ejo ni uko yabikomujeho mu bushakashatsi bwakorwa ni uko haba ubushakashatsi bwihariye ku myifatire y'abakongomani batabara abanyarwanda bari mu kaga babambutsa muri Congo ngo ari ubushakashatsi bwubaka umubano mwiza dufitanye kandi twifuza na Congo. Congo turayikeneye nayo iradukeneye hari mu buryo butandukanye ariko natwe turayikeneye yaba ari umusanzu w'ubushakashatsi mu guteza imbere imibanire myiza hagati ya Congo demokratike n'u Rwanda. Murakoze ngira ngo nkuko twari tumaze kubivuga ntitwasoza umwihariko wagaragaye cyane muri cyahoze ari Perefegitura ya Gisenyi harimo imitwe yakoze Jenoside harimo Groupe Muvumba na Mobile kandi nanone bagize n'uruhare bwo mu Bisesero hari bamwe bavuye muri Gisenyi bajya gutanga umusada rero ikindi ni uko babikomajeho Gisenyi yabaye inzira aho leta y'abatabazi yambuka ijya muri Congo yacumbitse muri ariya mahoteli birumvikana na Bralirwa igerageza gucumbikira cyangwa se umurambo w'umukuru w'igihugu icyo gihe nawe mu mateka bavuga ko ariho nawe bamujyanye birumvikana Gisenyi mu bushakashatsi bw'amateka abashakashatsi cyangwa se n'abanditsi hari nibasoma igitabo hari amateka nyayo bazasangamo kuko birumvikana ko yarasomwe yarakusanyijwe kandi yashyizwe mu bikorwa. Murakoze cyane nkeka ko byari bigoye cyane kugira ngo igitabo cy'amapaje 300 arenga kugira ngo tube twagisobanura mu isaha imwe. Mwakoze cyane ibyo mwasobanura byumvikana ariko nanababwira yuko n'ikindi gihe muhawe umwanya yaba ari ubushakashatsi bushyashya mushaka kugeza ku banyarwanda cyangwa se gutangiza nkeka ko mufite umwanya hano kuri BTTV kugira ngo tubugeze ku banyarwanda. Mwakoze cyane rero namwe mwese mwadukurikiye nkeka ko iki kiganiro n'ubundi ntabwo ushobora kongera kukireba uretse ku mbuga nkoranyambaga zacu ni BTTV Rwanda wajya kuri Facebook yacu cyangwa se kuri YouTube ugasacingamo ikiganiro iyo tukibona ushobora kongera kugisubiramo ukakireba hanyuma iki gitabo cyatangiye kuboneka kirahari rwose kirahari abanyarwanda cyangwa se n'abandi baturebesha cyane ku karere wakibona ariko nk'uko nabivuze ubu turi muri editing kugira ngo gisohoke kijye mu bubiko bw'inyandiko zitandukanye mu nzego zitandukanye ngira ngo umunsi kizaba cyabaye ntuza rwose ni vuba noneho tukabibatanga tukabitangariza abaturage bose nkeka ko ubwo bazabimenya umunsi cyabonetse. Mwakoze cyane Meya Gilbert, mwakoze cyane Professeur Deo,
ndetse na Kiza mwakoze cyane ubwo ibiganiro nk'ibi ngibi kuri BTNTV byo nakagaruka bakoze cyane bari kuri equipe technique twabanyaretezo cyangwa se pasi bakoze cyane ngiye nitwa Kariya Kayura ikiganiro nkuko nababwiye muraza kongera kugisanga kuri YouTube channel yacu mushobora kongera kukireba ubwo iby'iki gitabo byo muzongera kumenya ibyabyo ndetse bongeye guhabwa ikazi muri Siza BTNTV n'ikindi gihe bashaka no kwagura gushakashatsi kuko kitabo n'ikindi cyane akibonye kandi kirimo byinshi byimbitse harimo n'amateka mashyashya abantu batari bazi ku karere ka Rubavu nibyo byo bakongomana uburyo bafashe abanyarwanda hago abantu bari babizi nkeka ko byanatsura umubano wa mugani mwiza dukeneye hagati y'ibihugu byombi mwakoze cyane rero reka ibiganiro bya BTNTV bize kuba bikomeza.